Mwite Bushali, Bushido, Kinyatrap Gang ndetse n'andi menshi atandukanye. Uyu mutraperi umaze iminsi ku ishene muri Transit Center ya Gikondo, ahazwi nko kwa Kabuga, kuri ubu yamaze kurekurwa. Abakunzi be bashimishwa no kuba iminsi mikuru igiye kuba ari mu buzima busanzwe. Byinshi kuri iyi nkuru iri gutrendinga mu Rwanda ndetse no muri Kigali muri rusange ugiye kubyumva kuri OGTV Show YouTube channel. Mbahaye ikaze, muri kumwe na Blaze. Bushali wakekwagaho gukoresha ibiyobyabwenge yarekuwe ku mugoroba wo kuri wa 16 Ukuboza 2020, nk'uko byagiwe byandikwa n'ibinyamakuru bitandukanye bya hano mu Rwanda, ndetse bikanamashimangirwa n'inshuti ze za hafi. Mbere y'uko ajyanwa gufungwa, Bushali yari amaze gukorana collabo na DJ Marnaud mu ndirimbo bise Bahabi, yakozwe na Davidenko The Beat Machine. Abantu benshi bafite amatsiko yo kureba uko umuhanzi wabo bakunda ameze, gusa nawe kugeza ubu ntaragaragaza ifoto n'imwe nyuma y'uko avuye mu gihome, haba kuri Instagram ndetse n'ahandi hatandukanye. Mu Gushyingo 2020 hari hasohotse amakuru y'uko umuraperi Bushali yari yashyizwe ku rutonde rw'abashoboraga kujyanwa Iwawa mu kigo ngororamuco, ariko mu buryo butunguranye ntabwo yigeze ajyayo. Bushali yafatanywe n'abandi bantu bari gukoresha ibiyobyabwenge, gusa we bitewe n'uko atabifatanywe imbonankubone byatumye ajyanwa mu kigo ngororamuco aho kujyanwa mu nkiko. Si ubwa mbere Bushali yari avuzwe ko gukoresha ibiyobyabwenge. Mu mpera za 2019 yatawe muri yombi ndetse ajyanwa mu nkiko akurikiranwaho kubikoresha, icyakora aza kurekurwa n'urukiko avuye i Mageragere. Niba uzi izina Bushali, unazi indirimbo Ku Gasima, ndetse unazi indirimbo Ni Twebwe. Iyi ni indirimbo yagaragayemo abasore barimo Slum Drip, Bushali ndetse na B-Threy, bazamukira aho ngaho bazana injyana nshya mu Rwanda, Kinyatrap. Abantu benshi bumvaga itazafata, ariko kugeza kuri ubu yarafashe, ndetse n'abantu benshi barimo n'abasitari bakomeye bagenda bayigana. Abantu benshi baririmbaga hip hop old school twari tumenyereye, Tuff Gangs irimo ba Bulldog, Jay Polly, ba Fireman ndetse n'abandi benshi batandukanye. Injyana ya hip hop yari yaramaze kwicwa, ndetse yaramaze no kwambika isura mbi mu bafana bayo. Nyamara nyuma yo kugaruka kw'aba basore barimo Bushali ndetse na bagenzi be mu itsinda rya Green Ferry, injyana yaje kugarura isura ndetse iranakundwa cyane. Umuhanzi Bushali nyuma yo kujya mu gihome yasigariwe mu kibuga cya Kinyatrap n'umuhanzi B-Threy, aho yagiye agaragara no mu bitaramo byagiye binyura kuri RTV byateguwe na EAP bizwi nka My Talent, maze agatwika koko. Umuhanzi Bushali agarutse mu kibuga hatarimo abo bonyine, agarutse harimo Ish Kevin umaze gufite imitima ya benshi, ufite injyana nziza ndetse ya Kinyatrap ifite umwihariko. Bushali afite akazi kenshi ko kongera guhangana, akongera kugaragaza urwego ariho ahanganye n'aba basore asanze bamaze gukora ibikorwa byinshi bitandukanye. Icyiza cy'ubuhanzi ni uko ukora ibikorwa mu gihe udahari bikakuvugira. Umuhanzi Bushali yego yarafunzwe, ariko ibikorwa yari yamaze gukora byasigaye bimuvugira. Na n'ubu ngubu kugira ngo wumve hashize umunsi utumvisha indirimbo ya Bushali iri gukinwa ahantu henshi hatandukanye ntabwo byoroshye. Bishatse kuvuga ko uyu muhanzi n'ubundi akiri mu mitima y'abantu. Reka tumuhe ikaze ndetse tumwifuriza n'umwaka mushya w'2021, gusa nawe ashyiremo agatege, ahangane, yongere yerekane ibyo ashoboye. Kora subscribe kuri OGTV Show YouTube channel ubashe kubona amakuru y'ibyamamare byo mu Rwanda no hanze yarwo, haba muri muzika, muri fashion, documentaire zikoze neza ndetse n'andi makuru yose agezweho. Mwari kumwe na Blaze, iyi ni OGTV Show. Bye bye.